ndagira ngo turebere hamwe ukuntu ushobora kureba resi. Mu rugero wenda warishyuye kuri telefone ariko ukaba nta resi ufite, cyangwa se warishyuye kuri banki ariko ukaba nta resi ufite y'irembo. Kugira ngo nkwereke uburyo wabona resi warishyuye ku rubuga irembo, baza hano ukandikamo w/3 akadomo irembo akadomo gov akadomo rwa ukahita uza hano muri shaka dosiye, ukahakanda akaguha nimero dosiye cyangwa se nimero yo kwishyuriraho. Urabizi iyo umaze kudekarara baguha nimero uri bwishyurireho, wamara kwishyura nabwo bahita baguha nimero ya dosiye. Rero hano ushobora kuba ufite nimero ya dosiye cyangwa se nimero yo kwishyuriraho, reka tubanze dukoreshe nimero yo kwishyuriraho. Ukaza hano ukarishyiramo nimero yo kwishyuriraho, urangiza ugakanda hano ukazishyiramo, hano ushyiramo 9 2 7 2 3 6 2 9 1. Wamara kuzishyiramo nta kindi uhita ukora, uhita ukanda ushakisha. Ndabona bahita baguha ikintu kimeze gutya. Iyi ni ya nimero ya dosiye nakubwiraga. Ayo mazina Gatabazi Alexandre niwe wishyuye. Yishyuye iki? Yishyuye mituweli 30,000. Urabona hano nimero yemewe, hanyuma ugahita ukuramo gitanze. Aka ngaka uhita ukanda kano ugakuramo gitanze. Noneho bahita bakubaza ngo gitanze, hano ukuramo gitanze. Hano uravuga ngo gitanze urashaka kubikuramo mu ruhe rurimi, ugahita uvuga wenda n'Ikinyarwanda. Uhita ukuramo gitanze. Ukanze gukuramo gitanze, urategereza gitanze igahita isohoka. Irasohoka hano ugahita uyifungura. Uyifunguye urabona ni irisipti y'irembo. Gatabazi Alexandre kwishyura mituweli byagenze neza, ugahita ubona n'aha ngaha ndetse n'amafaranga yishyuye.